Yego Sherry, bimeze bite se? Ah, I miss you. Me too. Ese ubundi ko nari nakubwiye ngo uzuncangire mu kirori byagenze gute kutaje kumfana nakubwiye ko nagiye gutwikwe. Si ibintu byagenze neza byari ubugiye gusa nana gusubiramo nyine ukumva tuni nka interview ndi gukora. Gumisha telefone hafi nkuririmbire wumve ni nka ya ndirimbo ya Medigo n'inkora mutima. Ngo azazi caro caro carateguye hehe ngiyo mwinjuru ngwiyo iyo kwa data ngo tuzaririmba tugeze ngiyo tuzaririmbirizi caro amina urayumva gute Sheri ibintu ni neza kuri ubu ngubu nsigaye mbikora neza abandi ngaye mbwira ukuntu uri kumva ngo ninje wa mbere nkikurikira nta kibazo asanti kabisa. Hey.